Umugabo wihaye kuvuga amagambo mabi cyane yica ubumwe bw'abanyarwanda muramuzi yize na hano muramuzi uwo bita Hassan Cyuma Cyuma ni yize hano umva aragaheriyari kuko avuga amagambo mabi Radio umwe uyu munsi turi kuwa kane itariki ni 17 z'ukwezi kwa gatatu umwaka ni 2022 tukaba twinjiye muri studio za Radio umwe turi kumwe n'umutumirwa ariwe Eric Yamani wasuhuza abakunzi ba Radio umwe ugasuhuza n'abanyarwanda bose muri rusange urakoze muvandimwe François mutuye mungu kubw'ubutumire wabashije kumpa kandi nshimira n'abatekinisiye bari ku buhanga bw'ibyuma kuri radiyo ubumwe mbonereho gusuhuza abanyarwanda n'inshuti z'abanyarwanda aho bari hose mu mpande z'isi mu bihugu bitandukanye mbifuriza amahoro n'umugisha mukomere muraho murakoze Eric Yamani nkuko bisanzwe rero ikiganiro kwa mwagitegura kandi ngiye kukizwaho nanjye François Mutuyemungu fatanyije na ekipe tekinike ku buhanga bw'ibyuma banyarwanda banyarwandakazi uyu munsi tukaba tuje muri studio za radiyo umwe rero tuje gusesengura ku ngingo zigera kuri ebyiri turagaruka kugumya gutabariza umunyamakuru Cyuma na bagenzi be kuko mwabibonye mukamwarabonye ko hari umudepite ukomeje cyangwa wakoze ikintu twakwita kubiba ikintu cyo kwangisha Cyuma abanyarwanda tukaba twarabonye aho umudepite Murebwayire Christine wo mu nteko ishinga amategeko aho yari yagiye ku ivuko aho Cyuma yize kugira ngo akore imbwirwaruhame yari igamije kumwangisha rubanda turagaruka ku ngingo ya kabiri aho turaza kureba uko umutekano na diplomasi byifashe mu karere aho tumaze iminsi tubona diplomasi isa nk'aho irimo gukorwa n'igisirikare aho twakomeje kugenda tubona umuhungu wa Museveni aza i Kigali tukabona Murasira chef minisitiri w'ingabo w'u Rwanda General Murasira ajya i Bujumbura tukabona chef d'état-major ariwe Kazura mu Faransa ukaba dukomeje kubona ko ari abo bajenerali barimo kugenda basa n'abakora izo diplomasi tukaba twashatse kugira ngo tugire icyo twabivugaho nabyo tumenye ngo ese bihasa iki za minisiteri z'ububanyi n'amahanga zarananiwe kugikorwa noneho delegasiyo za gisirikare arizo zirimo gukora ikintu gisa na diplomasi ibyo byose turaza kuba twabigarukaho twibaze impamvu y'urwo rujya n'uruza kwaba generali mu karere no Eric ngira ngo tuze rwose tuza kuri iki kibazo cy'umunyamakuru Cyuma n'abagenzi be ntabwo turavuga cyane cyane ko impamvu mugarukaho nuko nkuko tubifite muri studio hari umudepite witwa Murebwayire Christine
yagaragaye mu ruhame aho yari yagiye ku kigo cyuma yizeho arimo yangisha amwangisha abaturage aho arimo abaza abaturage ngo nimba cyuma bamuzi abaturage bati ntitumuzi ngo yize hano bati ibyo ntabyo tuzi ariko yarangiza ati cyuma ni hano yize aragaheriyari nshaka kuvuga ngo aragapfiriyari rwose ntazanagaruke ntanazanazuke biriya bintu ukaba twarigeze kubibona mu myaka ya za 93 hari umudamu wabaga kubera iteremo kugira ngo yanabizize umuntu yakongera kwibaza ati kubera iki amateka agenda yisubiramo aho tubona umudepite wakagombye kuba avugira rubanda arimo acira urwo gupfa cyangwa yifuriza urwo gupfa yifuriza ikintu kibi umunyamakuru cyuma twasubira tugasaba kumenya ese cyuma ubundi ni muntu ki cyuma turamuzi ubwo yatangiye kumenyekana akora inkuru zikorera ubuvugizi abantu bavuze babuze kirengera waramubonye mu bibazo bya Kangondo ntabwo abanyarwanda bari kuzapfa bamenye ikibazo kirimo gitambuka muri Baranyahe ariyo Kangondo ya mbere n'iya kabiri ariko nk'uko bisanzwe kubera ko yashyize hanze amakosa cyangwa ubugome bwakoreshejwe mu gusenyera abaturage ba Kangondo hitwajwe uriya mushoramari Denis Karera mwese musanzwe muzi ko ari umushumba wa Kagame ari umushumba w'umuryango wa Kagame nibo bashaka kiriya kibanza cya ntabwo tuvuga ikibanza ibibanza kuko iriya Kangondo ya mbere n'iya kabiri ituyeho imiryango 1,600 bashaka gupfunyikira amazi babajyana muri turiya tudukuri babubakiye ngo ni za studio ariko mu by'ukuri ntabwo bigize basaba ingurane yo kububakira utu studio aho bajya gutuzwa ahantu batazigera babona iyo gaze ayo mazi ahoraho kubera ko uburyo byubatswemo ni uburyo umuntu yagombye kuba afite ubushobozi bwo kuhaba agwambwira umuntu ucana imwe cyangwa ucana amakara uzajya kuba ari muri etaje ya gatatu mwako ka studio kiwe adafite na terekiyo mbabura ngo agiye gucana n'ibindi ibyo ntabwo bizashoboka ibyo ni ibintu bikorwa n'umuntu waba uri ufite ubushobozi bwo kugura gaze cyangwa se gutetesha amashanyarazi bariya ni abaturage bo hasi cyane ku buryo no kubaho kwabo ari ugusabika kuko bari babayeho ntabwo bibaperimeta kuba muri iriya midugudu bashatse kujya kubasondeka cyuma rero akaba yaragaragaye arimo akora ubuvugizi muri cya gihe covid yari irimo itangira imvura irimo kugwa y'umuhindo basenyeye abantu aho yagiye aganiriza bamwe mu babyeyi bamwe na bamwe rwose barebaga barara hanze imvura ibanyagira ariko mu by'ukuri tukibaza ngo uwo mudepite utaragiye kuvugira abaturage ba Baranyahe kongera kubaza kubona cyuma agaragaza umuryango wabaga mu ishyamba ahantu mu mwobo rwose bidateka biri mu minsi mike cyane umujyi wa Kigali wari waboneye icumbi uwo muntu ubwo ni ubuvugizi nabwo abantu bamenyeho cyuma uwo mudepite yari ahari nta kintu yari abikozeho kandi aba bose baba babibona kongera kubona cyuma ukorera ubuvugizi umwana w'umusore wari warasibe hariya ku muyungu arashwe n'abasirikare ibyo bintu nabyo byababaje abaturage bikora abantu ku mutima ariko abo badepite tuvuga uwo murebwe yari Christina yari ahari ibyo byose babibona ntabwo twari twigira n'umunsi n'umwe tubona mu nteko babaza minisitiri w'ingabo bati ko abasirikare bawe cyangwa abapolisi barasa abantu kubw'amaherere nta makosa bakoze ni ukubera iki ibyo ntabwo tujya tubibona ariko umuntu nka cyuma yagiye abigaragaza cyuma twongeye kumubona ku mupaka iyo hafi y'ibyumba aho hari umuryango wari urimo ushyingura ababo bavuga bati aha hantu hari umusirikare wananiranye urasa abantu buri munsi ntituzi niba ikinisha inyuma y'ibi bintu icyo kintu cyuma yishyize ku karubanda kugira ngo agire igikorwa aho badepite uwo murebwe Ayire Christine ari mu nteko ntabwo twigeze twumva agira icyo avuga ariko noneho ibintu biza gukomera ubwo cyuma yamaze kuba ikirangirire noneho amaze kuba umunyamakuru w'indashyikirwa aho noneho n'abagore b'aba ofisiye bari batangiye bajya kumureba ngo bakore ubuvugizi ku bibazo minisiteri y'ingabo yatanzeho umurongo ngo bikemurwe ariko ntibishyirwe mu bikorwa byagezeho tubona n'umugore w'umajoro avuga ukuntu ibibazo byageze imbere ya kabarebe agatanga umurongo w'ukuntu byakemuka ariko byamanuka mu nkiko zo hasi n'ubundi kubera ko umugabo we
ari umuntu ukomeye ari umusirikare mukuru bakabiviringanya ntibibonere ibisubizo twatwangiye byari byatangiye kugaragara ko Cyuma ari we wari wabaye umukuru wa polisi yari wabaye RIB kubera ko kugira ngo ikibazo cy'umuturage cyumvikane byagombaga kunyura kuri Cyuma none ibyo Cyuma avuze I Rwanda rukarara rubimenye isi karara bimenye bikwereka ko Cyuma yagera koko icyuma kibi Cyuma nkuko bajya bavuga ngo Cyuma kiva ku ibuye nibyo koko uriya muhungu yagaragaje ubudashyikirwa agaragaza imyitwarire irimo ubugabo hahandi rwose yavugaga yavugiraga buri umwe bigaragara ko noneho n'abagore b'aba ofisiye bari batangiye kumutura agahinda ukibaza ahantu murangira aba wo muri RIB ukibaza ahantu Dani Munyuza aba wo muri polisi bigaragara ko mu by'ukuri abanyarwanda bari barabonye umuyoboro cyangwa bari barabonye uwo batura ibibazo byabo none Eric uyu mugore murebwayire Christine tuba tugize gutya tumubonye mu arimo atanga ikiganiro aho yarari mu baturage bagiye gusura abaturage ariko bigaragara ko yaragamije kujya kumwangisha rubanda aho yarimo babaza ngo Cyuma muramuzi abaturage bati oya Cyuma yize hano bati nabyo tuzi ati Cyuma yize hano kandi aragaheriyari bigaragara ko amwifuriza kugwayo cyangwa kwicirwayo ibi bintu kandi twagarutse tukabibona ko Cyuma akomeje kuba icyitegererezo cyangwa icyita rusange ku bantu bose bafungirwa gutanga ibitekerezo gukorera ubuvugizi rubanda nahoze ndeba ikinyamakuru Al Jazeera inkuru cyanditse kuri Cyuma ni ibintu bikomeye cyane n'ejo narimo nsoma iriya raporo ya Human Rights bagarutse kuri Cyuma na bagenzi be mu kanya nahoze numva amaradiyo nk'atatu yo muri South Africa nabo bakoze ibiganiro bikomeye cyane kuri Cyuma berekana uburyo Leta y'u Rwanda ari police state aho uvugira rubanda uvuga ibitagenda utanga umurongo uko ibintu byagombye gukorwa bigaragara ku isi yose mu karere hose bamaze kumenya ko kiriya gihugu cyacu gikandamiza ikintu bita itangazamakuru cyangwa se umuntu uwo ari wese aho ufite ibitekerezo bitandukanye n'iby'agatsiko aka kanya Eric wavuga iki k'uyu mudepite Murebwayire Christine mu nshingano ze akagombye kuba ari uvugira abaturage ariko tukaba twamubonye noneho ashaka gucisha umutwe Cyuma Hasani intumwa ya rubanda uribuka siroga yiwe yabagatangiye ibiganiro yaravuga ngo Isema TV intumwa ya rubanda ijisho rya rubanda ibi bintu bavugaho iki uyu mudepite kazi Murebwayire Christine wifuriza Cyuma kuguyari guheriyari uramuvugaho iki kandi ko ahembwa imisoro ya rubanda akaba yakagombye kuba avugira rubanda ahubwo akaba ubona ko arimo gushaka gucisha umutwe wa wundi wiyemeje kuvugira rubanda urakoze cyane muvandimwe Francois mu by'ukuri Cyuma ni ishema ry'abanyarwanda bumva ko kwishyira kwizana kuvuga ibitekerezo byakagombye kumva bigashyirwa no mu bikorwa kwabonye ariyo ntumwa ya mbere yabashije mu banyamakuru kugeza ubutumwa cyangwa ibyifuzo abanyarwanda bose bahuraga bifuza kubona cyangwa se kumva mu by'ukuri uriya mudamu w'umudepite Murebwayire tekereza ko atari isura nziza y'abanyarwanda bakunda igihugu ubwo ni igisebo ku banyarwanda ni igisebo kubamushyize hariya cyangwa se nk'igihugu kivuga ko kigendera ku mategeko nubwo tuzi ko ntayo ko ntabwo wakagombye gufata urugendo ngo uve aho ukorera ujye mu ntara imwe cyangwa mu gace kamwe kugira ngo usebye cyangwa se uharabike umuntu mu buryo ushaka nko kumucisha umutwe kuko nk'umuntu w'umudamu uzi ko kubyara bigoye cyangwa se kurera bigora ntabwo amagambo yakoresheje ntabwo ari amagambo ya kibyeyi nta nubwo deja ni amagambo y'umuntu wakagombye kuba ari kuri hamwe n'ubudepite ariko
bitewe nuko abakorera wenda aribyo bakunda kumva kurusha ibizima, niyo mpamvu nawe ubona ko yakurikiye uriya murongo. Kuko ntekereza ko nk'umuntu w'umudepite yari afite inzira zose zo kuba ahubwo yavugira cyuma kugira ngo akarengane cyangwa se ijwi ry'abanyamakuru yumvikane cyangwa arinahabwe icyubahiro mu gihugu, ariko ahubwo we aho kugira ngo yumvikanishe akamaro k'abanyamakuru mu kubw'akazi bakora bakorera abaturage n'igihugu, ahubwo we yafashe imbaraga zo kugira ngo ajye gusebya umwuga wa cyuma. Kuko ntekereza ko abaturage agiye kubaza ati icyuma baramuzi bakamubwira ko atamuzi, umuntu wo kugira ngo amwereke ko we ahubwo ari injiji nyuma y'injiji zose. Kuko nta muturage utuye mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze y'igihugu cy'u Rwanda utazi icyuma, utamuzi n'utaravuka cyangwa se wipfiriye cyuma atarabaho. Kuba bari abaturage bamuhakani ni ukugira ngo bamupime mu bwonko, kuko bumvaga ko ibyo ababaza nta kamaro no kubisubiza bagomba kumusubiza bijyanye n'ibyo yifuza kumva cyangwa bashaka no kumva ibimuvamo. Kandi ibimuva ibyamuvuyemo ntabwo ari ibyubaka, ubwo ni ibisenya. Ariyo mpamvu nk'abanyarwanda kagombye kwamagana abadepite bose bafite ibitekerezo nk'ibye, kuko ntekereza ko inshingano ze nyamukuru zaramunaniye nizo cyuma yabakoreraga. Babonye ko navuga se nk'ikintu ijambo abantu bakunda gukoresha ngo yari undi yari undi hiti yamurushiye ndakumenyekana cyangwa se n'umuntu yakoze neza agakora ibyacu akwiye gukora akanabirenza akagera hafata mu zindi nzego nabo akabafasha akazi, uwo muntu aba yariye hiti aba yakoze ibirenze bigatuma amenyekana. Kuko nekeza ko ikintu cya mbere mu buzima gituma umuntu amenyekana ni ukuba ukora neza abaturage bakagwishimira, cyangwa se ugakora nabi ukavugwa mu binyamakuru cyane n'abaturage bakakuvuga, icyo gihe nabwo ujya hita ku bikorwa bibi. Nk'uno mudamu ubu turimo kuvuga no murebwa ye arimo kujya hita tusa nk'aho tumuvuga mu kuri radiyo ubumwe, ariko tutamuvuga ibyiza kuko tumuvuga ubugwari n'ubugome bwafite mu mutima we, akaba afite bwa bugome. Ntekereza ko ikinyejana turimo nta muntu wakagombye yitwa ko yicaye mu ntebe y'abadepite ufite ibitekerezo nk'ibyo. Kuko ntekereza ko ahubwo abazima mu gihugu cy'u Rwanda bafite ibitekerezo byo kubaka byo kugira ibyo bahindura mu gihugu bose babujije mu buroko, kuko bafite ya mitwe yo kuvuga ngo bajyane kubagorora mu magereza bose nibo bicaye mu nteko ishinga amategeko nibo bayoboye igihugu. Nibo muri make ugasanga igihugu nta murongo nyawo wa demokarasi na gato bafite bagenderaho. Ariyo mpamvu bitangiye gusohoka mu mitwe y'abadepite bamwe na muhura murebwa ibiriya ni bikwereka ibitekerezo abo bicarana nabo baba bari kumwe mu nteko ishinga amategeko nabo baba bafite. Kuko iyo umuntu ahagutse akavuga akababaro k'abanyarwanda wowe ntunamufashe kuvuga ufite umwanya mu nteko ishinga amategeko ngo umufashe wenda yumvikane ibibazo yavuze nyo mu byumvikanishe neza leta cyangwa se abayobozi bo hejuru bagira ibyo bahindura, ubwo umuntu ukajya kumusonga ariwe wafashaga abaturage ntekereza ko umuntu ntitwamwita umudepite twamwita ingirwa depite, kuko ni izina yahawe ariko ridahanywe n'akazi n'inshingano ashinzwe. Ariyo bikwereka kwa kwishyira ku izina kw'igihugu cy'u Rwanda aho kuri, kuko nuriya mudepite yaba ziko avuze ibigambo nka biri igihugu kigendera ku mategeko cyakagombye kumuhana. Ariko noneho kuko tuzi uko igihugu cy'u Rwanda giteye n'abacyo uko bateye, ibyo yavuze
hejuru bakomye amashyi aho turabizi abanyarwanda bamaze gucana ku maso bamaze kumenya neza bamufashe nk'injiji itere yawe bamufashe nk'umuntu akazi karo kubiba urwango afite urwango rwinshi mu mutima we kwese nk'abanyarwanda niyo sansi twamufashemo naho kuvuga cyuma yamwifuriza nabi yamwifuriza ibimeze ute bara ba depite cyangwa ba mudepite se wa muremye tekereza ko nta natana natanze kujya cyuma yigure umwuga we ariyo mpamvu twizera ko cyuma azahora ari intwari mu banyamakuru bose bo mu gihugu cy'u Rwanda kandi azahora ari nawe role model w'abashaka gukora ukuri w'abashaka kwerekana ukuri aho kuba uburyo kibugwa gukorwamo cyangwa se kwerekana ukwisura kwifuza y'u Rwanda yabisa urugero nk'icyuma naho umudamu nkuri ya Murebwayire navuga ko ari nk'abantu sosiyete nyarwanda akagombye kubifata ikajyana amageragere cyangwa se akajyanwa iwawa nk'abandi akigishwa izindi nshingano cyangwa se indi mirimo kuko uwafite ntakwiye kuba awurimo umwanya arimo ntabwo akwiye kuba awurimo niyo mpamvu nabwiye abanyarwanda ko cyuma ni intwari y'abanyarwanda cyuma ni ishusho y'igihugu kigendera kuri demokarasi kuba arimo hariya ni indi shusho y'igihugu kidafite demokarasi cyangwa se kidafite kwishyira kwiza ibyo tugomba kubimenya arafunzwe ariko turabizi ko afungiwe akarengane afungiwe ibitekerezo afungiwe kuba yarifuje gukora abaturage no kugira ngo yumvikanishe akababara abaturage bahura nako kuko hari abanyamakuru bari aho ngaho ari abanyamakuru b'izina ariko atarabaga umurimo bigi abo bose turabazi niyo mpamvu nakwifuza ko umunyarwanda wese ahari yakagombye gutera ikirenge mu cya cyuma kubyo akora ukora umunyamakuru ukora ubuvugizi butandukanye byibuze akerekana iyo sura urakoze Eric Amani ariko iki ni ikintu kibabaje cyane kubona umuntu w'umudamu nka Christine ni umuntu twakurikiranye cyane njyewe ubwanjye turanaziranye igeze kuba mu bintu bijyanye n'ubuhinzi cyane rwose ntabwo ndinjira muri byinshi ariko njye ni umuntu tuziranye kera kiri n'umwarimu noneho ariko nshobora kwibaza nti Christine tutabonye avugira ba Ingabire ubwo barimo barengana itumubona avugira madamu Rwigara n'abakobwa bigiye barimo barengana itumubona avugira babazunguzayi birirwe bakubita hari nk'umudamu bishwe hariya muri Nyabugogo hari abadamu benshi babafungiye kwa Kabuga bazunguza kugira ngo babone icyo kurya ariko Christine uhembwa imisoro ya rubanda arashaka kujya gucisha umutwe cyuma Hassan uvugira rubanda yavugiwe kuri za RTLM umudamu wabagaho urwango yabibaga kuri RTLM we atekereza iki yajya kwicisha umuntu nk'uri uvugira rubanda we ajya atekereza ko igihe kizagira akazabazwa amagambo nk'ariya yakoresheje cyane cyane ko amagambo nk'ariya arayo gucisha umutwe cyuma Hassan ni ibintu birebire cyane ntabwo nshaka kwifuza kubijyamo cyane ariko Murebwayire Christine ni umuntu tuziranye cyane kuko nkeka ko yaba vrema yakoze hasi mubwire aho ari ninjye Francois mutuye mungu rwose mubwire ngo madamu wakoze hasi wakubise ahadakubitika wakanze ahadakandika kandi ushikame isirimu irakureba abanyarwanda barakureba ko cyuma ni umuvugizi wa rubanda ni imboni ya rubanda wongere wibuke cyuma muri siroga yiwe yavuga ati Ishema TV imboni ya rubanda rubanda irakubona kandi wowe Christine nkeka ko wenda uretse ko wagize Imana mu cyama bikanyuramo ukaba umuteruzi w'ibindi bigakunda ariko mu by'ukuri wakagombye gutekereza mbere yo kuvuga
ibyo mvugura byumva nzi kuzabyumva Christine nkaba navuga ntariko uri ikigwari cyokora ni wahisemo gukorera bihehe niko bigenda Christine rwose ntabwo nakekaga ko aya magambo yakuvaho uko uko nguzi kuva kera ntabwo ariko ngutekereza rwose nkaba navuga ntariko wisubireho ariko icyo wakoze uzakibazwa n'abanyarwanda kandi umutima wawe ndabizi yuko ubigushinja Eric waba wivuga iki kubona bivuzwe n'umuntu w'umudamu wo mu nteko mu gihe hari abadamu benshi barengana baharanira kubaho bagaharanira kwiteza imbere ntagira icyo avuga ariko washobora kuba ashimishwa no kuba yizunguza muri ziriya vewiti ziva mu misoro y'abanyarwanda ziriya bonus babaha ziva mu misoro y'abanyarwanda n'amadeni bafata izishyurwa n'abana b'abanyarwanda ariko ukabona ari hariya rwose yumva ko agomba kujya gucisha umutwe cyane cyane ko cyuma nawe nta hantu bahuriye urebye n'ibintu bitandukanye Christine nakubwiye muzi akiba mu buhinzi bw'ibitoki mwajya mubona azamuka cyane atemberana na muka Kagame muri bya bintu byabo bya Imbuto Foundation aho berekana ko abadamu bateye imbere no muntu nkeka ko tuzakurikirana twazanakoraho n'ikiganiro ariko mu by'ukuri twamugaya gusa tukamubwira ngo Christine nk'umudamu bakagombye kuba yiyubashye ntabwo ari we bakagombye kuvamwo kuvuga amagambo nkariya ariko Eric nago nkakubaza ngo ikibazo cya cyuma gikomeje gukomera kurusha uko bariya ba Christine nabo mu gatsiko babitekereza urebye uburyo ikinyamakuru cya Al Jazeera kimwandikaho cyangwa ukareba uburyo hari amaradiyo nahoze muri cyane muri South Africa atatu bari batumiye abaprofeseri barimo berekana uburyo mu Rwanda ari police state aho nta muntu ushobora gutanga ibitekerezo aho nta muntu ushobora bakuvugira Rwanda bose bagakwiga kuri cyuma ko ari celebre ari umu youtuber uri celebre wari ufite abantu bagira kuri 15 zarebye ibiganiro byiwe bigaragara ko cyuma yari hizewe na rubanda kandi koko byarigaragazaga ariko tukavuga ngo cyuma arepresenta bagenzi be ubwo turimo turavuga bariya bakayumba bose nicyo bazize bariya bo mu Bavu TV nicyo bazize bariya ba idamange nicyo bazize bariya bakarasira nicyo bazize ariko iki ni ikibazo kiremereye leta ya Kigali Eric kakanya urimo urabona ko hari pressure zirimo kuva muri Human Rights zirimo kuva mu Bwongereza zirimo kuva mu Banyamerika zibabwira ko ibyo bakora bariya abanyamakuru n'abandi bose batanga n'izindi mpirimbanyi zose zitanga ibyiyumvi zitanga ibitekerezo byazo ariko bakabahanisha kubajyana mu buvumo niko nzabyita iba kujyanye mageragere ni ukugucecekesha ariko ubona ko ni ikibazo gikomeye cyane nakibaza nk'ibi nti uyu murebwa yire Christine yabazi icyuma icyo ari cyo yabazi icyo cyuma representa muri rubanda bariya bakagombye kuba intumwa za rubanda basimbuwe na cyuma yaturwaga ibibazo yakagombye kuba biturwa abantu ba Christine Eric cyuma tumugarukaho ariko na bagenzi be tubagarukaho urabibona gute urabona agatsiko katagumya kwitera urushinge mu kirenge kagumya gufunga bariya abanyamakuru na ziriya mirimbanyi zose ziri zifungiwe ibitekerezo Mvani we Faranswa tumaze kubimenya igihe cyose bujya leta kugira ngo umenye ubwiza bwayo cyangwa ububi ubimenyera ku banyamakuru abanyamakuru yari leta itanga ubwisanzure ku banyamakuru abanyamakuru barisanzura mu buryo bwose bushoboka bakavuga tukavuga rimwe na muko bashobora no kuba bakarenza n'urugero bigaragara ko na leta ibiriho uburyo ki ibifata abaturage nabyo byagombye kwereka na isura y'uko igihugu kiyoboye kuko
cyumwe ba yari representa w'abaturage akabafunzwe kandi tuzi ko afungiwe ubusa uko na nk'umudamu nkuriya arihandagaje avuza amagambo nkariya ni ukukwereka ko nyine igihugu iyo cyo kiyobowemo ari uburyo bwa kinyeshyamba ariko nabwo tuzi ko igihe cyose leta yazimo kugera ku mpera zo kurangira abanyamakuru nk'abariya bukuri cyangwa abanyamakuru b'umwuga bakora inkuru nyazo babona ibigenda nabi bakaba babyerekana biba bigaragara ko ari bo barenganywa kurusha abandi ibi byose bigaragara kuri leta zose zabayeho zagiye zinavaho nanone bikerekana uburyo ki leta yari ingome nabishyiraho ku myanya nk'iriya y'ubudepite babateye nkabo kuko nta bindi ari nko guca inshuro ari kwa kundi ngo mimuke ndamuke ariko nshobora kubwira nk'uriya mudamu ngo urucira mukaso rugatwara nyoko kuko ibyo yifuriza cyuma ntekereza ko bitazamubaho ahubwo nzi ko azasohoka muri rya jehanamu akongera akishyira akizana kandi ibintu byose bikagenda neza mbaye mbashimiye murakoze ariko Eric nongere mbisubiremo ni ikibazo iyi Christine vraiment byantangaje cyane ndamuvuga nk'umuntu muzi kubera ko uriwacu ni umuntu washoboye kwiteza imbere mu buhinzi bw'ibitoki rwose aba intangarugiro umuntu w'umukristo ariko ibi bintu nk'ukugutana ajya kuvugira kuri cyuma asa nk'umucira urubanza rwo kumwicisha ni ibintu bitunguranye cyane nge ntamukekeragaho kubundi mu buzima busanzwe ni umudamu rwose wabonaga ari umudamu w'umukristo sinzi icyabimuteye bari babimutumye se bimeze gute ariko mu by'ukuri ni umuntu wazamuwe n'ubuhinzi bwose bw'ibitoki muri ba badamu babaye intangarugiro bajyaga birirwa batemberana na Mukaka Kagame muri bya Imbuto Foundation nk'abagore biteje imbere ariko mu buryo butunguranye kubona ajya gucira urwo gupfa umunyamakuru cyuma ni ikibazo ubona ko nkeka ko umutimanama wiwe atabanjije kuwukoresha birababaje cyane nge ndamuvuga nk'umuntu muzi nakubwiye ko yigishije ku kigo nizeho yari umudamu mwiza ariko ikibabaje cyane vraiment ni ukubona ashobora gutinyuka kujya gukanda ku muvugizi wa rubanda hari yagiyeka ko yahushije yizombye igikwasi mu kirenge ariko nkaba navuga ngo nibyo kugaya ntabwo nari nsanzwe mbimuziho rwose mu by'ukuri nari muzi nk'umudamu rwiyemezamirimo washoboye kwiteza imbere akagera kure ariko iyi direction yafashe nkeka yuko ari ibintu byo kugaya navuga inti yakagombye kwisubiraho agasubira ku ijambo yavuze sinzi uko yabigenza ni wenda yari yabitumwe ntawe ubizi ariko tukababwira ngo cyuma bakinisha arabarenze cyuma bakinisha ni intumwa ya rubanda kandi izina ryiwe ryageze kure cyane ku buryo no muri White House ririya zina rirahari nta hantu wajya kuko abantu bose birefera ku bibazo biba mu Rwanda cyane cyane ibijyanye n'itangazamakuru ubu bose barimo baragaruka kuri cyuma Hassan nahoze nkubwira ko nahoze numva amaradiyo za South Africa aho yatumye abaprofeseri mu by'itangazamakuru barimo basobanura uburyo cyuma ari imbibimbanyi irwanira ukishyira ukizana mu gutanga ibitekerezo akaba ari ikintu rero navuga ko Christina rwose twamusaba ngo azisubireho kuri iki cyemezo yafashe kubera yuko iriya ni video izabaho ntizajya kandi n'ejo n'ejo bundi cyuma yagize ikibazo uriya Christina nkeka ko ari ntimu ari ikintu ari icyasha azafite ku gahanga ke Eric reka noneho dukomeze tujye ku ngingo ya kabiri aho twari twavuze tuti diplomasi umutekano politike mu karere tumaze iminsi tubona abajenerali
bamwe bazi Kigali, abandi bazi Kigali baje Burundi, abandi bazi Kigali baje I Paris. Turimo turavuga tuti ibintu byajyaga bikorwa na Ministeri y'Ububanyi n'Amahanga kwa yatubona bari abavensa biruta babirimo byarabananiye, noneho bigiye kujya mu ntoki z'abajenerali. Aho twavuga kwibaza se ni ibiki barimo kunegosiatinga, ni ibiki barimo guteretana, ariko ibya byose ukabona ko ari Kigali ifite ibintu irimo gusaba. Tumaze iminsi tubibona ko kuva ino nama ya Trogam bongeye kuvuga ko ishobora kuza mu kwa gatandatu, hari ibintu byinshi cyane Kigali isabwa, kandi kuko bigaragara ko mu karere u Rwanda rurafungiranye, imipaka irafunze kubera iki? Imipaka y'u Burundi ifunze ni ukubera bariya baniyo mbare batatse gukora kudeta bagahungira u Rwanda, akaba ariyo bari bakaba batera u Burundi zariya zari zitabara zifashwe na Kigali. Imipaka y'u Buganda irafunze, ese byatewe n'iki? Ko bigeze kuvuga ngo niba ubwo Kagame yavuga ngo ikibazo ngo ni bariya ba Rutagungira, bari ne Rutagungira barababahaye imipaka igumye ifunzwe, babeshya ngo barimo barubaka, ariko siko biri. Nuno munsi nahuze mbona noneho umuvugizi wa guverinoma avuga ngo kibazo cya Uganda ngo noneho ngo barashaka abandi banyarwanda babayo, ngo ntibashaka ko Kayumba atembera, ngo ntibashaka ba Robert Higiro, ntibashaka bande bongeyeho banabatindisa, noneho ngo n'umuhungu wa Rwigema byose babyonge. Ni ibintu urabona ko ikibazo cy'u Rwanda n'Uganda harimo ibintu mu by'ukuri ntitwatinya kuvuga ko ari ikibazo cya Kagame na Museveni, ariko ubona ko Kagame adashaka ibintu birangira. Tukibaza uti ubundi umuhungu wa Museveni we azaza akora iki? Izo genda arimo ni ibiki barimo baganira, ni ibiki barimo barimo? Hari ibintu, hari imipango, hari imikino tutabona. Ejo twabonye Ministri w'ingabo Murasira agiye kubana na Perezida w'u Burundi, ibyo byose agiye gusaba ku bijyanye n'imipaka gufungurwa kwa Burundi banze gufungura. None no munsi twatwanabonye n'ubundi Cardinal Kambanda nawe yabonanye na Perezida w'u Burundi mu buryo mu ruzinduko rw'akazi, bigaragara ko u Rwanda aricyo burimo gutereta u Burundi kugira ngo iriya mipaka ifungurwe. Ariko u Burundi kwabwo yavuze buti kugira ngo tubikore muduhe bariya bantu, muduhe aba pushiste, abo bantu bahiritse bacatse kugira ku butegetsi bari iwanyu. Kandi koko ukibaza uti se ibibazo mu karere bihari, u Rwanda nibwo rufitemo akaboko. Kigali shatse, Kagame shatse, biriya bibazo byose byarangira. Biriya bibazo byose biri mu karere ni hejuru ya Kagame. Kagame avuye kwizima, biriya bibazo byose byarangira, abaturage bakagendana. None Eric wowe urujya n'uruza rw'abajenerali bavi Kigali, abandi baje Kigali, abakaridinali bavi Kigali baje Burundi, kubona wemo kwihata Evariste Ndayishimiye ni ibiki? Ubona urabitekereza biki? Kuko ibyo byose inyuma y'inyagamo hari byinshi birimo kuvugirwayo. Murakoze. Bajya bavuga ngo ubu babonwa n'uhagaze, cyangwa bakavuga ngo ibijya gucika bica amarenga. Ibyo u Rwanda atari amarenga birimo guca uyu byonda hari byinshi abantu bashaka guherekanya ubutegetsi, ni uburyo bumwe bundi bwo kuba u Rwanda ruri ku gitutu rw'ibihugu bitandukanye, cyakeneye nko kuba bashaka kwakira ino program. Kuko turabizi ko program n'igikorerwa mu gihugu giteye nk'u Rwanda kidafite abakana, program ntiyajya mu gihugu cy'u Rwanda batagize ibyo bashyira ku murongo. Kuko gute wajya mu gihugu gukoreramo inama nk'iriya, imipaka yose y'ibihugu mufatanye ifunze, bivuge ngo namwe mubamwemo kongera imbaraga mu bibi bakora? Kubamo kugenda biruka impande n'impande mu bihugu bitandukanye ni inzira imwe kusaba wenda uca bugufi se, cyangwa se akaba ari wa mwana udakurwa utuzi wose uhurira? Turabizi ko u Rwanda kuva 1994 ibijyanye n'intambara yabaye mu Rwanda jenoside ikaba, bayikoresheje nk'iturufu mu bintu byinshi cyane. Icyo bavuze cyose, icyo bitsamuye cyose kigakorwa kugira ngo aba badakoma rutenderi, ibihugu amahanga adakoma rutenderi. None nabo babigendeho cyane, babifata nk'ifiyeri bigera aho
imyumvire yabo igenda nabi neza ibintu byose biba nabi mu gihugu cy'u Rwanda imiyoborere irapfa ga iyo jambo imiyoborere yarapfuye nuko baba baramenyewe guhabwa bagahabwa n'ibya mirenge aho bamaze kumenyekanira no kumenyeka nabo no kwerekana ubwambure bwabo yumva ubwambure bwabo n'ubwo cyangwa bwabo muri abaturage ibihugu bimaze kubabona ntabwo nta gihugu cy'amahanga u Rwanda rukibeshye akaba impamvu ubona ko ibyo bari mu bungubu byose bisa nk'aho birimo kubagora kuko ntekereza yaba ari nka kera kumwe bavugaga baritsamuraga ikintu kigahita gikorwa ubungubu navuga ko nabyo kubona birimo kubaho ku Bugande barimo kuvuga ati duhabanaba n'ibi bizagerwaho Bugande bwabikora ejo n'ejo bundi bakifuza ibindi ubwo bamaze kubamenyera nyine niyo mpamvu serivisi zimwe na zimwe bamo kwaka zimo kubagora kuzibona kubera iki barimo gusaba bamaze kubamenya ko basaba bagashaka gusaba bya mirenge nk'uko bamenyerejwe ubu basa nk'aho twavuga ngo baracukijwe buri kimwe cyose bakora ntabwo bakibona nk'uko bakibonera cyangwa bakibonera ku gihe nk'icyo uburyo byabagaho ariyo mpamvu ntekereza ko zino ngendo z'umuhungu wa Museveni mu gihugu cy'u Rwanda hari byinshi nk'abanyarwanda tugomba gutekereza byinshi nk'abanyarwanda tugomba gucanga ku maso tukamenya ibirimo kubera mu gihugu cyacu ntitujyanwe nk'imashini cyangwa se nk'amarobo ahubwo tugakurikirana ibirimo kubera mu karere cyane cyane mu gihugu cy'u Rwanda kuko zino ngendo z'abajenerali batandukanye zirimo gukorwa ntabwo ari ingendo zakabaye z'abajenerali zakabaye ari ingendo z'abaminisitiri bashinzwe ubanyi n'amahanga ariko ubu byavuyemo biratandukanye nk'urugendo Kambanda yakoze mu gihugu cy'u Burundi ntekereza ko ari imwe muri negosiyasiyo zirimo gukorwa kuko mbere yo kujyayo hari undi wamutanguriye ubwo ibi byose ni iby'abanyarwanda bagomba kwibaza nabo bakakurura amakuru bakamenya ngo ariko se izino ngendo zirimo kuba zitazisanzwe zibaho mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa hanze y'igihugu cy'u Rwanda abantu batandukanye kandi bakomeye bagenda ni iyihe mpamvu ni mpamvu y'umutekano ni mpamvu wenda hari impinduka zigiye kubaho mu gihugu cy'u Rwanda ni mpamvu ziki aho hantu maze kwayishyira akadomo cyangwa akabazo uri nk'umunyarwanda wakagombye gukura amakuru hirya no hino kugira ngo umenye niki kibyo byose gihatse kuko ntekereza ko abanyarwanda turabwirwa cyangwa tukabona iyo tubwiwe rimwe na rimwe dushaka kumva iyo tubonye kwigira basi n'ibindeba akariyo mpamvu igihugu cyacu cyangwa aho tugeze hano ariyo mpamvu ubona ko umuntu umwe ashobora kuzengurutsa miliyoni 12 cyangwa 14 z'abanyarwanda akazihindura nk'agapapuro aca ateranya kuko aba yarabanje bose kubafata amaraso bose aba yarabanje kubagira nk'akarimake ibyo niyo mpamvu tugeze aho turi hano ibibazo byose turimo nuko ariko iyo twagumije kurebera ibintu biba ariko tukigira basi n'ibindeba bikarendaho bigera ari byanditse kuvuga ngo amazi aba yararenze inkombe aho u Rwanda ruri Imana yonyine niyo yazikadukiza cyangwa koko bino bintu turimo kubona byamuvuma harimo kuba akaba hari ibindi bintu bizabyara wenda bishobora gufasha abanyarwanda bitakabaye ibyo u Rwanda nta mutekano nta kwishyira kwizana umutekano urahari mu magambo ariko mu by'ukuri nk'abanyarwanda tutabeshyanye ntawo kuko umutekano wa mbere ku muturage ni ukuvuga icyo yifuza ni ukwishyira akizana kandi agatanga igitekerezo cyaba cyiza kuri leta cyaba kinanenga leta
akumva ko nta nkurikizi igomba kumubaho kuko nta wayishe nta n'igikoba yace nta nubwo yace nk'amabere. Ubwo rero kubw'izo mpamvu mbona ko nk'abanyarwanda twakagombye kubaho dukurikira ibibera mu gihugu cyacu kuko ni icyacu, abakirimo wenda bihita ko aribo bakiyobora ntekereza ko batagikunze kurusha uko tugikunze, kubwo nuko badutsikamiye nk'abanyarwanda tukaba kuzamura umutwe tutabishobora rimwe na rimwe kubwo ubwoba batubitsemo. Akari niyo mpamvu ubona no muri aka mwanya kubana n'ubuti nk'abanyarwanda turimo kwibaza icy'ingendo z'umuhungu wa Museveni zihatse mu karere mu gihugu cyangwa mu Rwanda, cyangwa se zino ngendo z'aba general cyangwa se za Kardinali Kambanda arimo kuko ayakoze icyo ziyatse tukaba tutarabona igisubizo nyacyo, ni ukubera bwa bwiru cyangwa se ubwoba batubitsemo tukaba tutahaguruka ngo tubaze. Kuko mu bindi bihugu biroroshye cyane kumva ngo jenerali runaka agiye mu gihugu runaka gukora ikintu nk'iki yabonanye mu buzima, ibyo bavuze babishyize ku mugaragaro bikamenyekana. Ariko twebwe ntidufite kubaza kubera iki, kuko batubitsemo ubwo ubajijwe bakubwiye ngo nko gutera ibuye ku karere, kandi mu nshingano igihugu kifite cyakagombye kuduha buri kimwe cyose kikozwe, yaba abashyitsi baje mu gihugu yaba n'abasohotse mu gihugu, kuko baba bakoresheje ingengo y'imari igihugu cy'u Rwanda mu misoro mu mafaranga abaturage baba basoze. Hari abayasoze ku bwiza no ku nabi, hari n'abayifungirwa ariko uburyo kikoreshwamo akaba nta muturage nta munyarwanda n'umwe ushobora kugishwa inama. Kubera iki? Kuko kwa kundi baba baratwifatiye baratushyize nko mu gatebo, bumva ko icyo batekereje cyangwa icyo barose gigombwa kuba nk'uko babyifuje ari umuntu umwe cyangwa abaye bafashe imyanzu. Ibyo ariko nk'abanyarwanda akaba ibyo tugombwa guca, kuko ibyo ni ubuhake bwahozeho ikinyejana turimo, ntabwo twagombye kuba muri ubwo buzima turimo. Niyo mpamvu nkangurira abanyarwanda ngo bacane ku maso bamenye ibirimo kubera mu karere, bamenye izo misiyo zongendo zirimo gukorwa uko ziburyo zirimo gukorwamo, bamenye n'icyo zihatse. Mu gihe bazaba bamenye icyo zihatse bazahita bamenya ngo niyo nyungu nk'umunyarwanda abifitemo cyangwa n'ibihe byabwo umunyarwanda agiye kuboneramo. Kuko ibintu ni bibiri, iyo atagiye kuza icyiza cyagira inyungu abanyarwanda bababaye bishobora kuza ari bibi kurusha ibyo twabonye, bishobora kubabaza abanyarwanda kurusha uburyo kibababaye. Ibi byose nk'abanyarwanda tugombwa kuba turi tayari guhangana n'icyacyo cyose cyaza ari kibi, kandi nabwo tukaba turi tayari kwakira icyacyo cyose cyaza ari cyiza ku nyungu z'abanyarwanda. Murakoze. Urakoze Eric. Hari n'andi makuru twarimo dukurikirana mu kiganiro ejo Nshuti Manase n'abanyamakuru. Umunyamakuru w'umuryango aramubaza ati ko hari amakuru arimo kuvuga ko Leta y'u Rwanda na Leta y'u Bugande birimo kunegosiya na timu za ba Kayumba, ati ibyo wabivugaho iki? Umugabo mu gusubiza ariko bigaragara ko ahubutse cyangwa ahungabanyemo, cyane cyane ko abantu ba Kigali iyo uvuzemo Kayumba barahungabana. Aba baravuze ati Uganda irimo iranegosiya nabo ariko twebwe nta nyungu tubifitiye muri twabikora. Icyo ni igisubizo yashubije ariko bigaragara ko hari icyo bishatse kuvuga, kuba yaravuze ngo Ubugande bwo burimo burabikora ngo ariko twebwe ngo ntabwo twabikora ngo nta nyungu tubifitemo ngo nta mpamvu. Icyo kintu cyakorewe ko ibyo aribyo byose mu karere hari ibintu birimo bitambuka, kandi ko turabibona iriya nama ya Trogamo ikintu isaha cya mbere ni uburenganzira bwa muntu, kwishyura ukizana, kwemera demokarasi. Hari ibintu basaba mu by'ukuri muri kiriya gihugu cy'u Rwanda ntabibamo, kandi koko hari byinshi basabwa gufungura bari abapolitisiye bose, gufungura bari abanyamakuru n'izindi mpirimbanyi zose. Ubona ko Kigali ibyo aribyo byose
ifite ibintu byinshi irimo kubazwa nubwo ubona babihagararaho, ariko izi ngendo n'ingendo za hato na hato bikaba bigaragara yuko hari icyo zihatse, kandi bakavuga ngo nabatwika inzu ngo ayifu umwotsi, ibyazo tuzagenda tubimenya. Ariko nuko keza utisobanurira ibyo aribyo byose turabibona ko mu gatsiko byanze bikunze babikora vuba atabikora vuba, ariko icyo tuzi cyo nuko ariho byerekeza, byanze bikunze ibyo basabwa bagomba gukora igihe kizagera, kuko bajya bavuga ngo ntagahora gahanze, kandi turabizi ko ino si twibaho twese nta mugenga wayo ubaho. Ibyo aribyo byose tugomba kubana n'abaturanyi, ushobora gufunga imipaka mu gihe runaka, ariko ntabwo nkeka ko wabikora mu gihe cyose. None Eric mwanya twari dufashe uyu munsi, ndabona urangiye mu gusoza, wafata ijambo ryo gusoza ugira icyo ugenera abanyarwanda muri rusange. Ndangiza nta byinshi mvuga, icyo nabwira abanyarwanda ni ukumenya ko umurage dufite nk'abanyarwanda uruta ibindi byose ni ukurinda ubusugire bw'igihugu cyacu nk'abanyarwanda, kandi mbere kwarahozeho turi nk'abanyarwanda dushyira hamwe gusenyera umugozi umwe. Ikinyabwira abanyarwanda ni ukumenya ko ibyo tubona biba, ntabwo twakagombye kujya tubirebera ngo bibe birangire, kumve ko bitatureba, kuko uburyo kitwemera ko ikibi gitsinda icyiza niko kaga nk'abanyarwanda duhora tuzahora turi mu bibazo, kandi turira n'abatatwumva. Kugira ngo ibi byose bikemuke nk'abanyarwanda ni ugusenyera umugozi umwe, tugashyira ibitekerezo byacu hamwe, tukumva ko twishyize hamwe ibyo tubona bigoye byose dushobora kuhindura, kandi bikagenda neza, tukagira igihugu kigendera ku mategeko atanditse mu bitabo ahubwo ashyirwa mu bikorwa nk'uko yanditse, tukagira igihugu gitanga kwishyira kwizana, umuturage akavuga icyo yifuza kandi akumva ko igihugu cye aho yajya hose isaha n'isaha yataha, kandi agataha yagiye mu buroko nk'uko biri ho. Icyo ni cyo gihugu abanyarwanda twese twifuza, kandi twumva ko gushyira hamwe kwacu nk'abanyarwanda ariko konyine gushobora kuzadusubiza igihugu twifuza kigendera ku mategeko, kigendera kuri demokarasi, byana abaturage kwishyira kwizana. Shimira abanyarwanda bose bazumva iki kiganiro, kandi ibyo tuvuga kuri radio Ubumwe bakajya bagerageza kubishyira mu bikorwa, kandi nabo bakibuka gucana ku maso, kuko nicyo cya mbere kumenya igikore ibirimo kubera mu gihugu n'ibirimo kubera hanze y'igihugu, kuko ibyo byose nibabishyira hamwe nibwo bazamenya ukuri aho kuri naho kubeshywa igihe cyararangiye. Kandi ndangiza nshimira radio Ubumwe kubw'akanya nk'aka yabashije kuma kubw'ubutumire nabonye, nshimira n'abari ku buhanga bw'ibyuma kuri radio Ubumwe, nshimira na Francois Mutuyemungu kubw'ubutumire yabashije kuma. Imana ibahe umugisha mwese, murakoze. Murakoze Eric Amani. Nanjye mu gusoza nkaba navuga ni banyarwanda, banyarwandakazi, iki ni igihe cyo gutekereza tukibuka ko ibyabaye kera bitangiye kwisubiramo, ari byo kwamaganwa kongera kugaya depite Murebwayire Christine, tumubwira ko ibyo yakoze atari iby'umwari w'umunyarwanda, kuko arabizi mu mutima wiwe ko cyuma ari intumwa ya rubanda, kandi mu bavugira n'abarimo aba navuga nti asubize umutima ihembero, noneho amenya ko yakagombye ahubwo nawe kuba nka cyuma akavugira rubanda, kuko kuba mu nteko ubundi nicyo bivuga, ahubwo nkeka ko bajyanamo abiyemeje gukoma amashyi bakaba inkoma amashyi. Nibyo koko ingoma ya FPR yayironkeyemo, ariko nkaba navuga ngo igihemu ntigishira,
igihe mu ntigishira kuri ibyo yakoze ibyo byose bizamukurikirana kandi hari igihe na ubwe azigaya akabona ko ibyo yakoze atari byo aba nakongera kubwira abanyarwanda kugumya gukurikirana ibyo byose biba bitambuka urujya n'uruza rw'abadiplomate rw'abasirikare bakuru barimo bazunguruka iyo yose buri munsi ibi ni byo twasabye kuva kera twarabwiye tuti Kagame ca bugufi aho wakosheje wemere niba Museveni ari cyo wamukoshereje mu byumvikaneho umusaba imbabazi niba Barundi ari cyo wakoshereje kandi urabizi neza kubera ko abo bantu iyo mbare bari Kigali ibyo byose birashoboka kuko ibibazo byarangira ubundi bihugu by'ibituranyi bikabana kuko Kagame ushobora gufunga imipaka uno munsi ariko ntavuga ngo igihe uzaba udahari ibihugu bizongera bibane kuki utakora ibishoboka byose ngo wumvikane ugirane imishyikirano n'aba bose bagusaba ko ibintu bihinduka memu n'aba baturanyi bagusaba ko babanira neza kuko ibi byose ni ingaruka zo kwinangira ukumva ko udashobora kuganira natwe twese tuba tugusaba ngo ariko nyamara hari ibyo tubona twakabagiriyemo inama natwe twakagombye gutangamo umuganda kugira ngo tugire igihugu kigendera ku mategeko kandi gihe uburenganzira abanyagihugu aho nta muntu urutishwa undi aho abanyagihugu bose bagira uburenganzira bungana ku byiza by'igihugu haba no ku buyobozi haba mu gisirikare haba mu bucuruzi abagomba atazi kuvuga mu buzima rusange bw'igihugu nta kindi dusaba ariko ukaba wowe wahitamo kuvuga ngo ahubwo njye nzafunga n'imipaka mbeho njye njyenyine ariko mu by'ukuri tukaba tubizi ko ari ibidashoboka kuko abantu bashobora kwigira kari akajya he ugafunga iyo mipaka ariko igihe utazaba udahari ibihugu bizongera bibane kuko abantu bo baragenda ariko ibihugu birasigara aribyo buri munsi nkunda kuvuga ngo Kagame na FPR igihe kizagira bazagenda ariko abanyarwanda n'igihugu cy'u Rwanda bizahoraho u Rwanda n'abaturanyi bizahoraho kandi bazabana ikiruta ikindi nuko habaho kuganira kw'abanyarwanda bagakemura ibibazo bafitanye cyane cyane ko atari na byinshi cyane uretse kwiharira no kwikanyiza ubundi hagakoreshwa policies zo kubana n'ibihugu duturanye kandi ibyo ntago wabigeraho n'imbere mu gihugu iwawe bidashoboka ibi byose ni ingaruka z'uko ubutegetsi buriho bwananiwe kuganira n'abo butavuga rumwe nabwo ukabona ko aribyo bigenda bihembera byose bikaba bigiye kugezaho none ubona ko gufungura imipaka kubana n'ibindi bihugu ari ikibazo ariko twatuvuga ngo iki ni igihe noneho kigeze ngo abanyarwanda batekereze kandi bahaguruke bakomeze kubaza leta yabo kubera iki itabana neza n'abaturanyi kubera iki itaganira n'abanyarwanda bifuza ko hari ibyahinduka ega twebwe kuri radio umwe turabivuga ibintu ari byiza turabishima ariko ibigomba guhinduka ntago tubica ku ruhande akaba ariho duhagaze ari umurongo wacu ni ukuvuga ngo ibitagenda neza bigomba gukosorwa byakosorwa gute ni buri munyarwanda kubigiramo uruhare ntabwo ari agatsiko kuko agatsiko ko ikigaragaje imbere ni ukuyobora no kwikanyiza no gutwara ibyiza bya rubanda kuko tuvuga ngo rubanda nigomba kumenya ibibakorerwa imishinga ibagenerwa aho kugira ngo bazabe bampumiriza nkuyobore cishwa ari byo abantu bakarasira banze abantu bayitamange barwanyije abantu nkaba cyuma bahisemo kuvugira rubanda aho kubimbata z'ubwoba abanyarwanda nyarwanda kazi kiganiro cyacu tuno munsi akaba arakirangiriye aba mbasezeho mwari kumwe nanjye François Mutuye Mungu fatanyije na ekipe technique ku buhanga bw'ibyuma murakoze na ubutaha.